Ibihe byiza kuri wese mu gukurikira Kigali News, ndagusuje kandi ngo waye ikeze muri aya makuru. Mbona yuko mwanya wo kubutsa ko iyi ari yo soko rukumbi y'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Inkuru nziza cyane yongeye gushimisha benshi mu banyarwanda bagiye batandukanye, yongeye kumvikana ku miryango iherutse kubura ababo mu mvura yari iguye, inkuba ikaza gukubita isa nk'aho ari intererano, ikaza gutuma benshi bacika imigongo, abandi bakaza kubura ababo ku buryo bukomeye cyane. Kuri ubu inkuru nziza yongeye kumvikana kuri iyi miryango ikaba yongeye kunezeza abagiye batandukanye. Mbese iyi nkuru yumvikanye nyuma y'uko ikiza gikomeye kize kumvikana ku miryango myinshi yaba ari iyihe, mbese kuri ubu ngubu yaba yatangajwe nande, mbese n'icyo bagiye batandukanye batangaje nyuma y'uko imiryango myinshi igize ibyago ari ku nyuma y'igihe gito kongera kumvikana inkuru inejeje. Kumana natwe uyu munsi ariko yuko no kudutera inkunga, ureba handitse ijambo subscribe cyangwa sabonwa kandi nihaze n'akazigeruka kandi ho urabemeje kuzarora natwe kandi kuzarora mbere mu biganiro ndetse n'amakuru tuzemo gutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Reka twitse gato ubundi tuze tukuvira imuzi n'imuzingo iby'aya makuru anesheje Abanyarwanda. Ngiye kuba ikazi kuri mwese mu demo twa ko mudukurikiye, twibutsa ko iyi ari Kigali News ikomeje gukurikira ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda. Mu minsi yashize ndetse hashize igihe kitari gito rwose, ni ukuvuga ko hashize igihe kirenga icyumweru cyose, imiryango yaje kugwirirwa n'ikiza. Benshi bemeza ko ari ikintu gitererano ariko cyangwa se inkuba ntererano yaje kuba yakubita abantu basaga umunani bo mu miryango igiye itandukanye, koroni ikaza kuba yakubita abagore gusa, bikaza guteza urujijo abagiye batandukanye. Icyo gihe imvura ikaba yari yaguye ndetse iza kugwa atari nyinshi, ariko inkuba iza gukora amahano hirya no hino mu turere tugiye dutandukanye tw'igihugu cy'u Rwanda. Kuri ubu minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi MINEMA ikaba yongeye gutangaza inkuru nziza yongeye gushimisha benshi mu bagiye batandukanye. Iyi akaba imiryango y'abaherutse kubura ababo bahitanywe n'inkuba, ndetse yaje gushimira guverinoma y'u Rwanda yabatabaye ikabafata mu mugongo mu gihe bari bahuye n'ikiza gikomeye cyane. Abantu umunani bo mu turere twa Ngororero, Rutsiro na Musanze nibo bahitanywe n'inkuba mu mvura yaguye kwa munani uku kwezi. Abahitanywe n'inkuba bose bakaba ari abagore, ibintu byatejeruje abagiye batandukanye, ikaba yaraje kuba kubitomera igihe itandukanye yo muri tuno turere. Bamwe mu baganiriye n'itangazamakuru bo muri iyi miryango bakaba bagaragaje akanyamuneza batiwe na guverinoma y'u Rwanda nyuma y'uko MINEMA minisiteri ishinzwe ubutabazi yaje kuyakorera ibikorwa byiza cyane. MINEMA hamwe n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bw'aho ibyago byabereye bakaba baregereye imiryango y'ababuze ababo ndetse barayihumuriza, banayifasha mu gikorwa cyo gushyingura ababuze ababo ndetse banayifasha mu buryo bw'amikoro. Ndindirimana Jean Paul w'imyaka 36 ukomoka mu karere ka Musanze, murenge wa Nkotse, yapfushije umugore we Mukandayisenga Angelique, yarasanze mu rugo avuye ku kazi inkuba igahita ikubita mu rugo rwe, ubu bose bagaho bangana. Ubwo yaganiraga n'itangazamakuru magambo ye akaba yagize ati, hari nka saa 10 z'umugoroba imvura irimo kugwa, twumvise inkuba ikubise mbona umwana umwe aguye iruhande, ndebye ku ruhande mbona madamu wanjye nawe yaguye hasi turatabaza, ariko kubw'ibyago cyangwa se kubw'amahirwe make aza gupfa tumujyanye kwa muganga, umwana we kuri ubu ngubu ameze neza. Uwitwa Mpayimana Jean de Dieu imyaka 35 uwo murenge akabaya mu karere ka Ngororero, nawe nyuma yo gupfusha umufasha we Musabye Maria Colette akaba yarahawe ubutabazi ndetse anafashwa gushyingura, yashimiye Leta y'u Rwanda yatarageze irengagiza abaturage muri ibi bihe byari bibakomereye. Umagambo ye akaba yagize ati, ndashimira Leta y'u Rwanda, numvaga nishyibye ntaho mpagaze, inkuba yamukubise aribwo ngeze mu rugo mvuye ku kazi, kuri ubu ngubu tukaba byaratubereye ihurizo, numvaga nanjye ngiye gupfa, nabonye ubutabazi abakozi ba MINEMA bansanze mu rugo baramumuriza, amafaranga asaga 1,000,000 yo kwifashisha ako kanya, ndetse ndashima Leta yacu ituba hafi umunsi ku munsi no mu bihe bikomeye.
kuri uyu wa 14 Nyakanga umwaka 2024 iyi miryango yabuze ababo yongeye guhabwa ubundi bufasha burimo ibiryamirwa ibiribwa birimo umuceri ibishyimbo n'ifu y'ibigori ibikoresho by'isuku ndetse n'imyambaro bifite agaciro k'amafaranga asaga ibihumbi 300 niyo nsanga etsine mu murenge wa Muhanda akarere ka Ngororero nawe yapfushije umufasha we Niyigaba Josephine amusigira umwana w'ibyumweru bitatu umarangamutima ye menshi akaba yashimye uburyo ahumurijwe agafashwa gushyingura n'ubuyobozi bukaba bukomeje kumuba hafi aho yemereye kuzahabwa uburyo buzamufasha kubona amata y'uruhinja yasigaranye magambo yakaba agize ati minima y'amaye amafaranga asaga 200 bikimara kuba rwose narayakiriye nyifashisha mu gushyingura no mu bindi nari nkeneye uyu munsi nongeye guhabwa ibiryamirwa ibikoresho by'isuku ibiribwa imyambaro n'ibindi kuba leta twitayeho biratwubaka ndetse bituma tudahwema ndetse bituma tudaheranwa n'agahinda ndashima leta ihora ituzirikana ikatuba hafi no mu bihe bigoye ntidutirane kuri ubu ngubu rwose leta y'u Rwanda ndayishimira ku buryo bukomeye cyane iki ni igikorwa cyiza cyane Minisiteri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi ivuga ko leta itazahwema gutabara abaturage aba baturage bagiye batandukanye bahuye n'ibiza ndetse n'abandi bagize icyo bagiraho abahuye n'ibiza kandi bitandukanye hirya no hino mu gihugu bahabwa ubutabazi bw'ibanze ariko kandi bakanafashwa kongera kwiyubaka no kwiteza imbere abangaba bakazakomeza kuba bakurikiranwa no gufatishwa cyangwa se gufatwa mu mugongo nk'uko bisanzwe bikorwa dufatanyije n'inzego z'ibanze Minema kandi ikaba itanga inama nubwo turi mu bihe by'impeshyi igihe bigaragaye ko imvura igiye kugwa cyangwa ikigo cy'u Rwanda gishinzwe ubumenyi bw'ikirere Meteo Rwanda kigatangaza ko imvura iri bugwe abantu bose ahantu hose cyangwa se abantu bose bakwiye kwitwararika kuko badahwema kuba babibwirizwa umunsi ku munsi bityo ko buri wese akwiye gukurikiza amabwiriza nk'uko aba yatanzwe amwe mu mabwiriza yo kwirinda inkuba kandi akaba agenda yumvikana ibyo no hino ndetse amwe namwe akabinjira mu gutwi kumwe gasohoke ahandi ariko rimwe na rimwe usanga benshi bashishikarizwa kwihutira mu nzu ukava byuse mu mazi ndetse ukirinda kuba wajya kugama munsi ibiti kureka gukoresha telefoni igihe cy'imvura irimo imirabyo n'inkuba bigiye bitandukanye gucomokwa ibyuma by'ikoranabuhanga byose ndetse n'iby'amashanyarazi kwambara inkweto no mu gibirenge byawe biri hasi ukirinda kwegera inkuta no guhagarara ku muryango w'inzu kuko rimwe na rimwe ziba zidafite ubwirinzi inzu nyinshi zigiye zitandukanye ibyo akaba ibintu bigenda bishishikarizwa abaturage bagiye batandukanye ngo we babikora ariko rimwe niwe ugasanga batabiha agaciro gusa Minema n'izindi nzego bakaba batangaje ko bazakomeza ubukangurambaga kugira ngo abaturage badakomeza kugurwa cyangwa se kuba bahura n'ibiza bigiye bitandukanye inanga kandi dusoreje aya makuru twe tubashimiye ko mwadukurikiye turabashimiye mukomeze kugira ibyiza kandi muri byose Imana ibarinde.